wicaye ku ijambo rya nyiri ijambo uhumure iyi imana yavuganye nawe ni imana ya kwireberevu ni imana ya kujezi ni imana ya kurereberevu kiresire ni imana ya kwizerwa imana yavuganye nawe wa mubyeyi we nubwo ubona byanze nubwo ubona ntanzira nubwo ubona bikomeye ariko ndaje gutanga itangazo nkubwire ngo nta jambo imana igivuga ngo rihere impamvu nkubwiye ko ntaje imana igivuga ngo rihere aya magambo imana yabwiraga abisiraheli ubwo imana yampaye fiance mfite ubukwe mfite ubukwe ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 11 urumva ko oya byanageze byageze kubera yuko umurenge twavuyemo imana iba umugisha ubu mwaciye mu rukiko ubu umugore mu rwego rwemewe n'amategeko nikasohoza hari imana ije kuvugurura amasezerano asezeranye nawe bw'imana yibuka amasezerano asezeranye n'abisiraheli imyaka 400 bari bayamaranye muri Egiputa ariko ngo kutaka no kuniha ntabwo abisiraheli bigeze bareka kuniha ntibigeze bareka no gutaka baratatse batakira imana kubera ko igihe cyabo cyari kitaragera wo gutaka birarangira nawe gutaka ari igihe byirangira mama ukavuga ngo ariko mana nuko abantu bashari igihe bamumagara bambwira ngo nukuri ngo turumva pe ngo twabuze n'isengesho ye ntabwo wabuze isengesho mama ntabwo wabuze isengesho nuburi isengesho nkutangarize nuburi isengesho nkugira inama uhita usubiza amaso yawe inyuma ureba ibyimana yakoze ubare biriya byose ubare ziriya mpfu yakurengeje ureba aho yagukuye ureba Egiputa yagukuyemo ureba umuryango ubigirwamana yakwaburuyemo herala wirebo nta kintu twabuze wiceye ku ijambo rya nyiri ijambo uhumure iyi imana yavuganye nawe ni imana ya kwireberevu ni imana ya kujezi ni imana ya kurereberevu kiresire ni imana ya kwizerwa imana yavuganye nawe wa mubyeyi we nubwo ubona byanze nubwo ubona ntanzira nubwo ubona bikomeye ariko ndaje gutanga itangazo nkubwire ngo nta jambo imana igivuga ngo rihere impamvu nkubwiye ko ntaje imana igivuga ngo rihere aya magambo imana yabwiraga abisiraheli ubwo irembo ryera TV reka tubasuhuze shuti bakunze birembo ryera tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye hose no kuvuga abari mu Rwanda abari mu mahanga mwese turabahaye ikaze kandi tubifuriza nyine kugomeza kunogerwa na gahunda irembo ryera ribategurira ndagira ngo ubwire wowe utarakora subscribe cyangwa se utari yandikisha umuryango mugari w'irembo ryera bigukundiye wabikora ni byiza hano imbere turi kumwe n'umukozi w'Imana yaje iminsi myinshi itandukanye aza afite amakuru ariko ubu ngo ashobora kuba afite amakuru y'uburyo bubiri uyu munsi ubutumwakiriye nk'umugeni witegura kuba umugeni mu minsi mike iri imbere Imana yamukubitiye igini wa mugani wa wabandi arabati nkubitira igini Imana ubwo rero ari hano kugira ngo anabatumire ari hano kandi kugira ngo anabahe n'ubutumwa bw'Imana kuko impano yo iracyakomeje ariko kandi irembo ryaramukingukiye Imana imutoranya mu bandi imushakira umusore mwiza mwiza bagiye kurushinga ubwo rero nari bivuze kugira ngo umuntu wese ukunda gushyigikira umurimo w'Imana ukunda gufasha uzi n'agaciro k'ubukwe kandi n'abantu Imana namwe yahaye amasezerano y'abandi iyo ayabandi asohoye namwe muba mubaye abanyamahirwe bakurikiye uwo nguwo murabona ko yambaye n'impeta ya fiyasayi ariko dayimoni noneho yapfiriye rimwe ya reka tangira twibwira nuko biyibutsa mwarimo muzi ariko ushobora kuba utarunana muzi ariko kumva umutima wawe ukozweho ukumva hari ikintu kidasanzwe tangira ubanze wibwire abantu badukurikiye mbere yuko twanzika n'ikiganiro cyacu ya imana ibaho umugisha cyane amazina ni yanini Clarisse kubw'Imana nari maze igihe ntaboneka ku irembo rya TV ariko ntabwo nari naragiye kure yanyu nabaga mbazirikana mu buryo bw'umukara mbasengera ubwo wari uri gufiyasanya namwe murabyumva nabyo ntabwo byabura kubera ko nyine nawe urabyumva ariko n'ubundi kenshi mba ni mu murimo w'Imana mba ndi no mu ivugabutumwa n'ahandi ariko nshimye Imana yo mu ijuru ko yongeye kugirira icyizere se cyakunyemera kongera kuboneka imbere y'ubwoko bwayo Imana iribaho umugisha nagarutse nubundi nzanye ibyururutse imitima yanyu kandi n'ibitunga ubugingo bwanyu kandi uya hagati aho ngaho ariko ufite n'ishimwe ya urumva wanabivuze mbere y'igihe kuko nari nimo
imana nani gufiyansanya niko nabyita ndashima imana rero ko yabikoze n'ukuri yarabikoze igihe cyose mwambonaga hangaha ntabwo byari byoroshye nange nari ku gikombe cyanjye ndi kukinyweraho niko nakinyweraho neza nawe urebe niba uri kukinyweraho neza ubwo icyo gikombe ndumva maze narakiranguje ndakimara nimara kukimara rero imana ntikigira guteye itimemba ubu ngubu imana yampaye fiyanse mfite ubukwe mfite ubukwe ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 11 urumva ko oya byanageze byageze kubera yuko umurenge twavuyemo imana iba umugisha ubu mwaciye mu rukiko ubu umugore mu rwego rwemewe n'amategeko undi umugore mu rwego rwemewe n'amategeko imana yangiriye icyizere bene data agira ngo mbabwire ngo nta handi byavuye biva mu gusenga nta handi biva mu kwihangana nta handi biva mu bushake bw'imana nawe urebe uhagaze ndajya nkubwire ngo ukomere imana yavuganye nawe n'imana yo kwizera ubu hari umuntu wese uvuga ariko nkamwe ni gute muza nk'ejo mugahita mukuramo igisubizo cyanyu uwo muntu ubyibaza ni ukuri ntabwo nje n'ejo ahubwo wavuga ngo wazengurutse gute nazengurutse bucece burya iyo ugitaka uba ugifite imbaraga rero naratatse biranga ngezeho ndacecekaimana irambwira ngo naratsinzwe noneho ntangira kuzenguruka bucece utegereza imana nategereje imana ubushake bw'imana buransharirira ariko ndihangana ndakomera ndakwifuriza kwihangana inkuba zigakubita ugaceceka zarakubise imirabyo irakubita umuriro uranyakana ariko imana yajyaga imbwira ko ninkwaka nzawutambukamo ntacyo nzaba ibyo byose rero amazi yaraje ndatambuka ancaho ntacyo nabaye nawe humura ntacyo uzaba mu cyo kirigezo uhagazemo naje gukomeza umutima nkubwira ngo ukomere mu ijuru hari imana ishobora byose kandi igiye kunkorera ubukwe nawe izabugukorera kandi nawe niba atari ubukwe n'ibindi byose imana izabugukorera nawe urwaye mbese nje kubabwira ngo nimukomere mbere yuko dukomeza ubukwe urabwiteguye abafiye doneri nabo bariteguye abagariso doneri nabo ubwo muriteguye ni ikirori kizaba gishyushye cy'umuhanuzi yani ibirori bizaba byateguwe na nyiribihe kuko nta n'imana yabiteguye ntabwo uriya mufiyanse wanjye ntabwo nigeze mbigiramo uruhare kugira ngo tube twabana imana yabigizemo uruhare kandi bijyamo neza niyo yabyitangiriye niyo yatangije umushinga w'ubukwe rero ntuyipfuke mikoro yego niyo yatangije umushinga w'ubukwe ni nayo igira gute ni nayo iri kuwukomeza ibirori rero birakomeje bivuga ngo yatangije umurimo muri mwebwe niko birivuga ngo ni nayo izawukomeza imana irahagurutse rwose reka ifurazi wacu nazo zishyiremo amaboko kandi mu by'ukuri nicyo bivuze iyo wabonye umuntu usenze agasubizwa ukwiye guhereza imana icyubahiro ariko kandi umutima waganira n'umutima nta kintu cyiza nko kuba imana isubije umuntu ariko harimo kwawe kuboko hari uburyo nawe washyigikiye iryo shimwe ko bibaho hari abantu b'amaboko y'imana baba mu rwanda cyangwa mu mahanga babereyeho gushyigikira iby'imana yatangaje ko bibayeho reka tubifurize ibihe byiza mwe mudukurikiye ariko tunababwira ngo mushyigikire ubukwe bwa Clarisse abonye umutware abonye inshuti kandi bikozwe n'imana imana ibikoze mu buryo bwiza kandi bwihariye kuko yo nyine niya mana idasaza ngo yitwaze akabando Clarisse rero uragira uti jyewe nanyuze no mu nkuba zikubita naziciyemo cyane ariko burya nariho uburinzi bw'imana kuko iyo butaza kubaho nanjye ziba yaranyanuye ikankubita kuko hari benshi bagenzi banjye twatangiranye uru rugendo tutakiri kumwe navuga ko njye nta bundi butwari se cyangwa nta zindi mbaraga ahubwo njyewe imana yabaye mu ruhande rwanjye cyane kandi imana ikoresha kunyambika imbaraga ariko nanjye ndakomera ndihangana ntegereza ubushake bw'imana nawe wihanganire mu byo uhagazemo utegereza ubushake bw'imana uzi ukuntu imana itabara uzi ukuntu imana irengera imana iratabara ni ukuri ntimuhagarike umutima ntimutinye imana yavuganye nawe niyo kwizera upfa kuba wibitseho amakuru agasozi kakugoye mu buzima igihe wagendaga wakise irihe zina igihe wari uri muri urwo rugendo rwo gutegereza ko imana ikora imirimo n'indi y'ubuntu agasozi kangoye cyane ni agasozi ko kurera abana agasozi kangoye ni ako kurera abana urumva ko uriya mugabo twatandukanye abana ari bato cyane ari bato pe kuko urumva umwana w'amezi atandatu abandi ibiri abandi ingahe bari bato byaranguye cyane ubwo rugendo rero rwaranguye cyane imyaka ingahe hafi imyaka ine ndera abo bana njyenyine ni agasozi kangoye ni agasozi nambariyeho ubusa ni agasozi na
na inzara yatwishye nagasoze ko twaraye hanze nagasoze nise biruhanya biruhanya ku buzima bwacu rero kambanya gasoze gakomeye cyane ariko ndihanganda gatera kuko nta kundi kuntu nari kubigenza kandi nta n'undi muntu numwe wari kugira gute wari kukamfasha muri make wari ufite umutware umutware araguta yibwira ko usebye yibwira ko umwaye yego yaranaye yibwira ko nyine birangiye ubuzima bwanjye burangiye ariko ndashima Imana yo mu ijuru ko aho yadutereye ari Imana yadutoreye ikadukomezanya mu rugendo nanjye nkabana nayo n'abana bana nayo bose bameze neza nshima Imana ko nta mwana wanjye ubaye Marine nshima Imana ko Imana yakoresha uko ashoboye kose mu mwana bwayo abana bakiga kandi kadu ibyo kurya n'ibyo kwambara nshima Imana abantu bagiye batuba hafi bari mu bihugu byo hanze abari mu kigo cyacu cy'u Rwanda Imana ibahe umugisha muri iyi si njya nkunda kubavuga amazina ahangaha kandi n'ukuri mbahuza ku mutima nanjye cyo mfite nzajya nkibaje kuko babaye amaboko y'Imana yego mwaba ababoko y'Imana kandi mwafashije Imana Imana izabaho umugisha none ubu Imana itsinze ikindi gitego cy'umutwe ya Imana itsinze ikindi gitego cy'umutwe kuko Satani we yarazi ko nakozwe n'isoni yarabonaga ko namwa yabonaga ko byanjye byarangiye ariko ndashima Imana ko nkukomeza mu byeyi nkomeza n'ababyeyi se cyangwa abantu bari bahagaze nko bahagaze nkaho nari mpagaze cyangwa se bahagaze no mu bindi bibagoye nk'ibyo wenda bisa n'ibyo nari ndimo babwira ngo nimukomere nta jambo Imana igivuga ngo rihere ubu urimo urababwira uti haracyari ibyiringiro by'amaherezo yanyu haracyari ibyiringiro by'amaherezo yuko igiti nubwo cyatemwe ariko kigiye kongera gusubira cyakumva amazi hanyuma kigashibuka kikagira uko kiriya giti imizi yacyo ishoreye muri ayo mazi ushibuka rero nako kanya kandi batemye Satani yatemye kimwe ariko agiye gushibuka amashami arenze 12 Imana ishimwe ubwo ni ubuhanuzi yego iby'Imana yambuye ibyo Satani yambuye abantu Imana igiye kubibasumbusha igiye kubibasubiza mu izina rya Yesu ni ukuri igiye kubibasubiza kuko Imana ije gukuba kandi ni ukuri Imana mukanya ndabibabwira neza mu ijambo ryayo Imana yagize neza iyo ntabaye ni Imana itarubanura ku butoni nawe yagutabara yankuye ku musozi w'igisuzuguriro ikankura mu ruzerero ikankura mu mashyamba twabunganagamo n'abana ikabasha kungirira neza kuri uru rwego iracyari ya Mana nawe uyikomezeho yitwishobora byose ni ukuri uzayiringire reka tuvuge tuti Clarisse warihanganye Imana ni kwambika ikamba ikamba ryiza ikamba ry'uko wahagararanye nayo kandi ukagomeza kuyihamya no mu gihe cyasaga n'ikigoye ariko kuboko kw'Imana kugomeza kukabana nawe ufite ubutumwa wazaniye abantu busanzwe nko kuri umuhanuzi ndagira ngo nubundi ukomerezeho mu kintu Imana yakubwiye mbere yuko tu ya Imana ibahumugisha rero nubwo nari maze iminsi mutambona ariko nagarutse mwarimo nkumbiye ndabizi abakunzi b'irembo rya TV Yesu nashimwe cyane amahoro y'Imana nabane namwe kandi nagarutse nzanya amashimwe nagarutse ndi mushya murabona ko rwose ari nta cy'Imana yakoze nuko Imana yakoze ibikomeye bene data burya ubu ngubu nibwo ngenda nkuru rishimwe nkari kurura Imana yo mwijuru nawe guha ikinezeza umutima wawe rero naje ahanga kugira ngo babwire ibyururutse umutima bambwire ko Yerusalemu hazongera kugira gute hazongera guturwa ahari harabaye amatongo agira amabwira ngo Imana ije kubura amatongo y'Yerusalemu kandi ababonaga ko hatazongera kunyurwamo nje kubabwira ko hagiye kunyurwamo kuko ni Imana itanze itegeko la wire borabi kire sire Imana ishimwe rero reka mbasengera Imana kugira ngo imitima yacu ihure hanyuma mbagezeho ibyo Imana yabahaye mu izina rya Yesu uko wari kerana n'isani kukirikana na kuzahura hiteka ntagacuko guhinduka kajya kakugaragaraho ijambo wivugiye ubwawe uwiteka uraririnda ukarindana n'uwaribwe ukayisoza mu gihe cyaryo ndagushimye mwami Imana ishobora byose kongiye kungira icyizere kuboneka imbere y'ubwoko bwawe wabanye n'ubwoko bwawe uwiteka ubabera amaso wabanye n'ababyeyi bana n'abapapa bana n'abakobwa wabanye data batwese Imana ishobora byose n'abana bato n'abasore wakoze imirimo n'ibitangaza ku bwoko bwa buherebwa icyubahiro era wirebo kireski amando jezi baba eta kuwara bekiresire ndagushimye ko warinze ubwoko bwawe ndagushimye ko warinze data wa twese Imana abakunzi b'irembo rya TV uwiteka aho baherereye hose mu migabane yose itandukanye mwami Yesu Kristo cyane n'intara ya gatandatu ya diaspora bakunda gukurikirana ibiganiro bikurikirana kuri irembo rya TV mu izina rya Yesu mwami Yesu Kristo rero wongeye kungira icyiza cyo kurangura mbwira ubwoko bwawe nyemera aka kanya uwiteka nyiringa Imana Isirayeli
rero ntiyaboneke gye waboneke Imana ikorera muri jyewe ntiyaboneke umugaragu wa Spirit akorera muri Kristo ukorera muri we hagaragare we ubwami bwe bwurukira hagati muri twebwe mwami Yesu era wirebota la wirebokire sire ndagushimye mwami nyemerera datute iki kiganiro witeka kigere mu mutima wari umwe wese witeka imitima yose mwami Imana igiye kucyuma ndetse no kucyakira mwuka wera ushije cyane kwasobanura byinshi kandi ubwami bwe bukomeze ube mu mutima yabo tugoye karibu nikaza kanya kugira ukomeze kubana natwe re etara wirebo tangirana natwe usozanye natwe ni mu izina rya data twese bise byo byarakoze Yesu amen Imana ishimwe haleluya Imana ibaho umugisha rero ndishimye cyane ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe ndagarutse de Clarissa ndabakunda kandi nanjye ndabizi ko munkunda ntabwo nagiye ntaho nagiye ndacyahari kandi noneho ndaje pe ndaje ari maze iminsi mpugiye mu bintu byinshi bijya bitandukanye ariko ndashima Imana ko nongiye guhuguka kugira ngo mbareke imbere y'ubwoko bw'Imana mbazaniye n'amashimwe kandi nanakomeza buri muntu wese kugira ngo umubwire ngo komera haracyari iki haracyari ibyiringiro naho igiti cyatemwa none ariko ejo kizongera gushibuka nanjye cyanjye baragitemye babonaga ko kitazongera gushibuka emwe ndetse bashace no gukurikirana iyo mizi yacyo basanga ya mizi yacyo itereye hehe itereye mu mazi ntawo bagera babura uko bajya muri ya mazi kubera yuko amazi ntibari kubona uko bayakamya ndashima Imana yo mu ijuru rero ko amashami nanjye ubu ngubu yashibutse nanjye ndi umugore w'umugabo ndashima Imana yo mu ijuru ubu ngubu dusigaje guhabwa umugisha n'abashumba batuyoboye Imana ishimwe rero rero ndashima Imana ntabwo numvuga ko Imana yankorera ubukwe ntabwo yajyaga ibimbwira ngo izankorera ubukwe nkavuga ati se nyine nkumva ni nk'inzozi nkayibwirana rero mvu witeka ikintu nkwishakiraho numva ahubwo wanyihera ibyo kurya by'abana ukaduha aho kubuka dukura mu ruzerero abana bakabona uko biga ukaduha imyambaro yo kwambara numvaga ari byo bintu numva Imana yagira guteye yankorera ariko Imana yarebaga yanga Imana reba nk'uko abantu bareba njye natekerezaga nk'umuntu ariko Imana intekerereza nk'Imana mu gihe gikwiriye rero Imana igira gute iza kunyibuka nawe Imana ije kukwibuka mu izina rya Yesu aho uryamye ku gisasero cy'uburwayi aho ubona byakuyobeye aho ubona inzira zanze wa mubyeyi aho uri hose yamubwire ngo mwijuru hari Imana ishobora byose uzi ukuntu Imana ije kugutabara Imana ije kukurengera ntuhagarika umutima ntutinye Imana yavuganye nawe n'Imana yo kwizerwa era wirebo upfa kuba wibitseho nzaya Imana niba hari icyo wavuganye n'Imana ugikomereho kuza kuri n'ukuri zaza ntabwo izatinda kandi ntabwo Imana ikora ruko twakiranutse hoya ahubwo Imana irinda ijambo ryayo yavuze ku muntu wayo ikarendana n'uwo yaribwiye hanyuma ikarikurikirana ibihe n'ibihe risoza mu gihe cyaryo gikwiriye ndashima Imana ko ari gisoza isezerano ryayo mu gihe gikwiriye kubera yuko mbere y'igihe sigiye na nyuma y'igihe sigiye igihe cy'Imana kibari igihe ihanganire mu gihe uhagazemo igihe nubwo gisobanuye ariko Imana ije gusobanura ibidasobanutse mu maso mu izina rya Yesu etara wirebo kireskiya mando ni Imana itagivuga amasigara cyicaro ni Imana igikora abantu babuze ni Imana igikora abantu babonetse ni Imana ikoresha mbese imbaraga zazo zikomeye kugira ngo ibashe gusoza isezerano isezeranye n'umuntu wayo Imana ibaho umugisha rero murabizi cyane ko nkunda ijambo ry'Imana kandi data niryo yampamagariye kugira ngo njye nyuzamo ibyanyu Imana ibaho umugisha rero reka dusome ijambo rigufi riri hano muri Yosuwa reka dusome ijambo ry'Imana hano muri Yosuwa ibice byaho ibice bya 10 murongo wa 7 twumve icyo Uwiteka ashaje kuvugana nawe ntiwe wabura abaje imbere y'Imana ntiwe babura baje imbere y'Imana ntiwe babura baje imbere y'amaso y'Imana hari uyu munsi barahawe nanjye ntabwo nari nzi ko ahange hagaragara ariko hawe nawe uyu munsi abara uyu munsi Imana yacu iduha hano umugisha tujye gusoma ijambo ry'Imana iboneka muri Yosuwa ibice 10 murongo wa 7 handitswe ngo nuko Yosuwa ahagurukana n'ingabo ze zose n'ab'intwari bakomeye bose bava i Gilugali 8 Uwiteka abwira Yosuwa ati ntubatinye kuko mbakugabije nta muntu wo muri bo uzaguhagarara imbere 9 maze Yosuwa abatungukiraho vuba kuko yaje ijoro ryose avuye i Gilugali 10 Uwiteka atataniriza imbere y'ababisha y'Abisiraheli ababicira i Gibeyoni barabatikiza babirukanira mu nzira izamuka ijya iberitihoroni barabanesha babageza kuri Azeka ni Makeda 11 nuko bagihunga Abisirayeli abubanzi babo bamanukira iberi
Betihoroni Uwiteka amanura amabuye Uwiteka amanura amabuye manini y'urubura avuye mu ijuru agenda abahondagura barinda bagera kuri Azeka nuko barapfa abishwe n'urubura barutaga abo Abisirayeli bicishije inkota mwakire neza ijambo ry'Imana ndajya nkubwire ngo mu b'Imana ije kugira gute ije kukurwanira n'ukuri ko Imana ije kukurwanirira ahangaha Abisirayeli ntago byari byoroshye rwari urugamba rukomeye cyane bahuye n'intambara zikomeye bahuye n'akaga ndetse n'amakuba mu rugendo Mose amaze gupfa wumvise ko Imana yahise iha inshingano Yosuwa yo kuyobora Abisirayeli ntabwo Abisirayeli Satani yigeze abaturiza ntabwo Abisirayeli Satani yigeze atuma bahuhema cyangwa bahumeke ariko bajya gose Imana agendaga ibatsindikiriza mu izina rya Yesu kubera iki kubera ko bari baravuganye n'Imana kubera ko bari bafite isezerano kubera ko bari biceye ku ijambo ryanyirije ndajya nkwibareze muvane mu shuti yanjye uyu munsi wiceye ku ijambo ryande mbese aka kanya hari icyo wavuganye n'Imana niba waravuganye n'Imana tuza niba waravuganye n'Imana komera niba waravuganye n'Imana ntuhagarika umutima Imana wavuganye nawe niyo kwizerwa nta jambo Imana igivuga ngo rihere n'Imana ishobora ibintu byose n'Imana itabura kugenza Uwiteka abwira Yosuwa ati Yosuwa ntimutinye ubwira Abisirayeli ntibahagarika umutima kuko ninjye Uwiteka avuganye namwe nje kubatsindishiriza ntabwo abanzi banyu bazabahagarara imbere yanyu ibihe byose Imana yacu nidutabare ndagira nkubwire mubyeyi ndagira nkubwire wa mukobwa wa musore we wa mumama aho muherereye hose mu migabane isi itandukanye aho uri muri Amerika aho uri mu Bwongereza aho uri i Burayi era wirebo aho uri mu Bufaransa ndetse n'indi migabane yose itandukanye ndagira nkubwire ngo ibyo wabonaga bikugoye ibyo wabonaga bikuruhije ibyo wabonaga bimeze nk'imisozi imbere yawe Imana ivuganye nawe ngo icyo kigeragezo icyo kibazo kiri imbere yawe ntabwo kizaguhagarara imbere ya imisi yose kuko hari Imana iri hejuru y'ibintu byose hari Imana wavuganye nayo hari Imana yavuganye nayo kwizagutabara hari Imana yavuganye nayo kwizakurengera hari Imana yavuganye nayo kwizagut izakora ibirenze by'abantu bibwiraga Imana yo mwijuru ishobora ibintu byose Imana itabura kugenza Imana y'amasezerano ivuganye nawe ko bitazogira gute ntabwo icyo kigeragezo se cyangwa ntabwo ubwo burwayi bugomba kuza kuguhagarara imbere imisi yawe yose niba waravuganye n'Imana ukavuga ukaba wicaye ku ijambo rya nyir'ijambo Imana wavuganye nawe n'Imana yo kwizerwa Imana yacu ntihagwa icyubahiro n'Imana irinda ijambo ryayo ahubwo ndakubaza ngo aka kanya wicaranye iki aka kanya elawirebo wicaye ku ijambo ryande niba wicaye ku ijambo rya nyir'ijambo uhumure iyi Imana yavuganye nawe n'Imana yo kwireberevu n'Imana yo kujezi n'Imana yo kurereberevu kiresire n'Imana yo kwizerwa Imana yavuganye nawe wa mubyeyi we nubwo ubona byanze nubwo ubona ntanzira nubwo ubona bikomeye ariko ndaje gutanga itangazo nkubwire ngo nta jambo Imana igivuga ngo rihere impamvu nkubwiye ko ntashema Imana igivuga ngo rihere aya magambo Imana yabwiraga Abisirayeli ubwo bavuga mu gihugu ka Egiputa ntabwo byari byoroshye mu rugendo bakomeje kugenda bahura n'ibitero ariko kandi nguma guhura n'ibitero bari biciye ku ijambo rya nyir'ijambo ese aka kanya wowe wicaranye iki ndagira nkubwire ngo niba wicaranye ku ijambo kandi wicaranye isezeranye n'Imana ndakubwira ngo tuze ukomere iyi Imana yavuganye nawe niyo kwizerwa ntabwo nzi aha kanya uhagaze ntabwo nzi ukuntu uri kuribwa ntabwo nzi uburibwe ufite ariko itangazo ngutangarije uko waba uri kose ibyo waba urimo byose iyi Imana yavuganye nawe n'Imana yo kwizerwa Uwiteka avuganye nawe aka kanya ngo ntabwo ababisha bawe ntabwo ubwo burwayi ntabwo ubwo bushomeri ntabwo ubwo kwangwa n'abantu ntabwo byarinda kuguhagarara imbere yawe iminsi yose kuko Uwiteka yabigusezeranije Haleluya nanjye ntabwo ibibazo byampagaraye imbere iminsi yanjye yose nubwo byampagara imbere igihe kirekire nkagira ngo wenda bizampitana ariko ndajya nkubwira ngo ntacyo uzaba ntuhagarika umutima ntutinye Abisirayeli Uwiteka arabatabara arabarwanirira abarengera Imana yacu nishimwe cyane wako kanya Imana yo mu ijuru ibwira Yosuwa iramubwira ngo Yosuwa nimuhaguruke mugende nzagendana nawe ese wowe uhagurutse ugenda hela wirebo kiresire message zira birevo kiresire amando ela wirebo uhaguruka niki mbese uhaguruka wumvise iki ndagira nkubwira ngo aka kanya abantu benshi bagiye birwanirira abantu benshi bagiye bicira inzira ariko ndagira nkubwira ngo wicira inzira wowe wagiye wirwanirira ugaciza ubusamo ukabona biranze ugarukira aho ngaho mu ijuru hari Imana ishobora byose hari imbaraga zirya izindi mbaraga hari Imana ibohora hari Imana irengera hari Imana igisoza amasezerano hari Imana irinda ijambo ryayo Imana yacu nidutabare umunsi umwe Abisirayeli barataka baraburoga Imana yumva gutaka kw'Abisirayeli yumva umuniho baniha
rere wirabikire sire n'Imana irindi jambo ryayo n'Imana ikurikirana ijambo yavuze uzi ukuntu Imana ikurikirana ijambo yavuganye nawe nta jambo Imana yavuze ku buzima bwawe ritazasohora nubwo ubona ntanzira nubwo ubona bigoye nubwo ubona bikomeye ariko Imana yo mwijuru yavuganye nawe n'Imana yo kwizerwa haleluya nguwiteka Imana ya Isiraheli ngo afata abisiraheli abagabije abanzi babo amaze kubagabiza abanzi babo ngo ndetse ngo nabagerageje kubacika nabagerageje kugenda Imana yo mwijuru ngo yakoresheje ubumana bwayo ariko uzi ukuntu Imana ariko babara wiringira Imana babarira akakanya ifata nk'Imana y'inyembaraga babarira akakanya ifata nk'Imana y'inyamaboko uzi ukuntu Imana ije kugutabara mama uzi ukuntu Imana ije kukurengera haleluya ngo nabagerageje guca mu myanya y'intoki baragira gute baracika ngo Imana yo mwijuru yahisiremo ikintu kitwa urubura mwijuru haleluya Imana ishimwe imaze kurema ikintu kitwa urubura ngo urwo rubura ruragenda rikusanya rubamabuye akomeye cyane ngo ababishare wirebo ngo aho bari bahungiye mu misozi ngo uwiteka yamanuraga amabuye y'urwo rubura ngo akabikubitaho bibiri iratubwiye ngo abapfuye mbere hera wirebo kiresira abapfuye nyuma baruta abapfuye mbere mbere y'abisirayeli bishe ya nkubwire ngo icyo kibazo uhagazemo ako gahinda warurimo ibyo bibazo warurimo haleluya Imana yo mwijuru ije kukuyesherezaho icyubahiro re elawire bokiresira nubwo waciye mu bikomeye nubwo waciye mu bitose kandi n'umusera cyabicamo ariko ndajya nkubwira ngo hari Imana ikoze ibitangaza hari Imana ije kunyuranya abako itavuga Imana mama hari amaboko ye bitavuga Imana aje kunyuranya imbere y'amaso yawe muri situation ubayemo mu rugo rwawe mu kazi ukora ka buri munsi mu burwayi Imana iraje Imana yacu ni dutabare hari Imana irengera hari Imana igikora iby'abantu bananiwe hari Imana ishobora ibintu byose ngabantu bakuvuye barakwanze Imana ikwemera bigutwaye iki re etalawire bokiresira amando wejezi babara byango yagutaye nubwo abafandimwe bakwiyambuye ariko ndagutangariza tangaza nkubwire ngo ukomerere muri Kristo Yesu Imana wiringiye Imana wafuganye nayo ni Imana yo kwizerwa ije kunyuranya abako itavuga Imana imbere y'amaso yawe kuko ari ntaje amba Imana igivuga ngo rihere habisirayo ngo maze kwica abanzi baba barangije abagiye bakwepa kwepa baba kwepa Imana ngo yamwishura avuga ngo ntabwo nshaka nuko muri aba banzi hari n'umwuru birokoke nubwo hari byagiye biguca mu myanya y'intoki nubwo hari byagiye bikugota ariko najya nkubwira ngo Imana hari ikintu iremye gikomeye kugira ngo ibashe kurebere forme Christe kugutsindishiriza ari amahanga ari imbere yawe wowe urareba ukabona nta nzira urareba ukabona rwose byanze ariko najya nkubwira ngo hari Imana ibatabara kwa mukobwa na gutanga itangazo nkubwire ngo nubwo bona byanze nubwo bona apfushije ubukwe birenze shure eshatu kandi etarawirebo ukabona rwose pe abakurambagiza baraza ariko ukayoberwa uko bigenze ndagutangaza tangaza nkubwire ngo Imana ije kunyuranya amaboko itavuga Imana imbere y'amaso yawe kandi Imana ije kugukorera ukwe mu izina rya Yesu elawirebo ni Imana itarobanura ku butoni ibashije kuba unkorera ni Imana yo kwizerwa nawe ubwawe izaba ugukorera ntuhagari ku mutima mama ntuhagari ku mutima wa mukobwa we wa musore we ntuhagari ku mutima ahubwo ubanze wisuzume wirebe mbese aka kanyu uhagararanye n'Imana ute ubanze wirebe wisuzume nusanga waratandukiriye nusanga waravuye mu byangwa n'amasuguye mu byangwa n'amasimana nusanga waravuye mu bushake bw'Imana wongera ugarukira Imana ndagutangariza iri tangazo yuko nzagaruka imbere y'amaso yanyu hari amashimwe witeka yabaremeye ni Imana ikora ibikomeye ahubwo ikimana yanga kuri wowe va mu bidatunganye uve mu byangwa n'amaso y'Imana wemerera uwiteka Imana isho byose kuri umunyantege nkeya wemerera Imana kuri umunyabyaha Imana yiteguye kukurebere fomesire yiteguye kugutabara yiteguye kukugirira imbabazi kuko Imana ni umunyembabazi ntabwo Imana izakugutsindishiza kuri bari ababisha bawe itakubona abisirayeli babanye n'Imana nubwo bacogoraga nubwo bageraho bakagirira intege nkeya ariko Imana yabanaga nabo Imana yagendanaga nabo Imana yakoraga ibikomeye Imana yacu nihabwe icyubahiro nawe witeka uyu munsi yakora ibikomeye nawe Imana yakora ibikomeye kuko ni Imana itarobanura ku butoni ndagira nkubwira aka kanya rero yamana wiringiye yamana wasenze yamana yavuganye nawe yamana yatumye ikuriza ibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo Imana ireba Abisirayeli menya uko bameze haleluya Imana ishimwe cyane abimana abangaba Yesu yavuganaga nabo abangaba Imana iri kubwira nabo Abisirayeli Abisirayeli bagiye muri Egiputa ariko bafite iki bafite nzaya Imana ese wowe wicaranye iki niba wicaranye nzaya Imana niba ari cyo wavuganye n'Imana ndajya nkubwire ngo uwiteka Imana ishobora dosa ari kumwe nawe niba elawirebo niba hari cyo Imana yakuvuzeho mama niba ari cyo Imana yakuvuzeho mupapa we wa mukobwa we niba ari cyo Imana yakuvuzeho wa uririra ndeje ugenda kandi kirana hari kuko ndabizi neza nta muntu wapfuye kuri iriya ndeje Imana ntacyo yavuze harimo n'abagiye wenda bakahagera bakurikora ibinyuranye n'ubushake bw'Imana ariko icyo byanga byakunda Imana yari yageze gute yari yavuze Imana yo mu ijuru rero ngo abisirayeli barataka
gutaka kumva baraniha kuko banishwaga nabagira gute n'abarimo bakoresha uburetwa ubanzure bakakanya hano urimo nihira ubanzure bikintu kiri kukunihisha ariko ndajya kugubwire ngo eta nawirebo imana yo mwijuru yumvise kuniha kwawe kandi imana yumvise gusenga kwawe nuko uhangari ku mutima ntutinye ngo mbese ko senga imana ntinyumve mbese ko niyiriza ubusa mbese ko ntako ntabigenza imana yo mwijuru yita buru kwigenza ije kukuyeserezaho icyubahiro ngo imana iri mu gihugu cyo mwijuru ngo yumva gutaka kw'abisiraheli ngo yumva no kuri abayihira imana ngo yibuka uzi ko niba imana yibutse isezerano nasezeranye nawe imana yibutse isezerano nasezeranye nawe wa mukobwa we imana yibutse isezerano nasezeranye nawe wa mupapa we wa mubyeyi imana yibutse isezerano nagiye gutse yasezeranye nawe haleluya imana yo mwijuru ngo yumva yibuka ko ari imana yaravuganiye nawe mu isaba yibuka iba uzi ko imana yibutse isezerano nasezeranye nawe imana yacu ntihaga icyo ntabwo nzahajya uvugana n'imana ariko harahari hagiye hatandukanye ariko imana yibutse ijambo wavuganye nayo kandi imana yibutse ya mirimo wakoze imana yibutse umwe wa muntu wambitse ubusa wambaye yambaye ubusa imana yibutse umwe wagaburiye yagize gute yaburaye imana yibutse umwe wishyuriye inzu kandi bamusohoye imana yibutse wa mwana wishyuriye amashuri imana yibutse ela wirebo imana latara wirebo kiresire yibutse haleluya imana yibuka isezerano nasezeranye na Isaka imana yibuka isezerano nasezeranye na Yakobo imana yibuka isezerano nasezeranye na Aburahamu aka kanya muri amazina yawe muri aya mazina uhite wikarasa n'izina ryawe imana yibutse isezerano nasezeranye nawe kugira ngo igukorere ubukwe imana yibutse isezerano nasezeranye nawe kugira ngo ikugurishe igisoro cy'uburwayi imana yibutse isezerano nasezeranye nayo kugira ngo igukure izo mbaraga z'abarozi imana ngo yibuke isezerano nasezeranye n'abisirayeli ihagurutse amaso iravuga ngo mose numvise gutaka no kuniha kw'abisirayeli batakijwe n'abakoreshwa uburetwa haguruka ugende umpurire ubwoko bwanjye muri egiputa mose abanza kugisa n'imana ibwira mose ngo mose ndategetse hari itegeko uyu munsi imana ikoresheje itegeko ku buzima bwawe imana ikoresheje itegeko ku kibazo wari ufite nyamara imana ikoresheje itegeko haleluya kuko imana yumvise gusenga kwawe kuko imana yumvise kuniha kwawe abisirayeli nubwo elalawirebo nubwo bakoraga ibyangwa n'amaso y'imana nubwo batari mu buzima bworoshye ariko imana yari ibafiteho umugambi kubera ko ari icyo imana yakubwiye nawe ndagira ngo nkubwire ngo icyo imana yakubuzeho ntacyo cyagiye ihawe cyagiye kandi isezerano imana asezeranye nawe riracyariho ntabwo imana yigeze igira gute ivugurura cyangwa se ikuraho isezerano nagusezeranije uya kuko imana yari ikomeje irarinda niyo mpamvu ubona urwara bakuroga ukabona ubaho ukabona urarwaye urakize ukabona mbese ukabona wakwirukanye ku kazi ubuzima bugakomeza ukabona usenya urugo imana ikagutunga ukabona byose umuryango urakwanze ukabona imana ikomeje kubana nawe niyo mpamvu imana iba yibutse isezerano asezeranye nawe ntabwo imana izagukoza isoni ntabwo uzakorwa n'isoni mama ntabwo uzashungerwa n'abanyamahanga nubwo hari benshi bakwitegeye nubwo hari benshi bahagaze ku musozi bakwitegeye ariko ndagutangatangaza kukubwira ngo ntabwo uzakorwa n'isoni ujye ubikubwira nanjye ntabwo nigeze nkorwa n'isoni imana ajyaga imbwira ngo sinzashungerwa n'abanyamahanga imana ikambwira ngo mwana wanjye ntabwo uzakorwa n'isoni imana ikambwira ngo humura nzabana nawe imana yarampishe kandi nawe yaraguhishe ndagira ngo nkubwire ngo usubize amaso yawe inyuma urebe ahantu imana yagukuye uwiteka abwira mose ngo mose uyu munsi noneho nkanze itegeko haguruka ujye n'umbwirira abana haguruka ujye n'umbwirira abana muri egiputa uyu munsi yari itegeko imana ikoresheje ku buzima bwawe kugira ngo imana ibashe kugutabara mu izina rya Yesu hari itegeko rigiye gukora ku buzima bwawe kugira ngo ubashe gushyingirwa hari itegeko imana ikoresheje ku buzima bwawe kugira ngo ubashe kubona urubyaro hari itegeko imana ibashe gukoresha ku buzima bwawe kugira ngo ukure mu buzima bwo gupfundikanya hari itegeko imana ibashe gukura ku buzima bwawe kugira ngo imana ikubakire urugo rwawe bwicayemo ariko ruhari rudahari iteka ryose urucunganwa no kuba waruvamo ariko ndajya nkubwira ngo waruvamo ujya hehe ndajya nkubwira ngo wihangane mama ukomerere muri urwo rugo imana yo mu ijuru ije kurwubaka mu izina rya Yesu imana yo mu ijuru yasanga umutima w'umutware wawe imana yo mu ijuru yasanga umutima w'umugore wawe ntuhagarike umutima ugusa wicaye ku ijambo rya nyiri ijambo kandi wirinde kwirwanirira ugume mu byizerwa ntutakaze ibyiringiro iyi imana yavuganye nawe ni imana yo kwizerwa ije kukurwanirira mu kazi ije kukurwanirira mu rugo rwawe mu urwayi rwa imana irahageze kandi ni ukuri hari imbaraga z'imana zigiye kubohora abantu hari imbaraga z'imana zimanutse gukiza abarwayi hari imbaraga z'imana zimanutse gukiza amakanseri etalala wirebo kiresikiya mando jezi hari imbaraga z'imana zije gukura abantu ku bisasura by'uburwayi hari imbaraga z'imana zururutse kugira ngo zize zakize imbaraga z'amahembe n'abarozi hejuru y'ibyo byose hari imbaraga zisumba ibintu byose nta jambo imana ijya ivuga ngo rihere njyewe ubari imbere njyewe uvugana namwe ni umugabo guhamya iby'imana yakoze ni njyewe gihamya cya mbere cy'iby'imana yagiye inkorera nawe rero ukomeye imana yo mu ijuru iyankoreye ibi ngibi igiye kunkorera ubukwe n'imana yo kwizerwa nawe yagutabara nawe yakurengera nawe yagukura muri icyo gikombe umaze igihe kirekire urimo
n'igikombe mu gikombe iyo umuntu ari mu gikombe ntavuga ngo umuntu amwumve iyo umuntu ari mu gikombe yatatse nta umwumva yitabwa na zanyira mu bande nizo zimusubiramo uko niko kuri ariko ndakureweje zirebere fomesire hari imana ishobora ibintu byose hari imana igiye kukumva hari imana igiye kugutabara iyi hagurukije Mose iyi impagurukije kanjiza kuri kamera niyo imana igiye kugutabara ndagutanga tangaza nkubwire ngo hela wire bokiresti amando uyu mwaka uwiteka je kukuyereka muko uyu mwaka imana je kukwereka mubyeyiwe mu rugo rwa imana je kugutabara wowe wonaguri hanze byagucanze wowe wonaguri hanze byakuyobeye wowe waruguri hanze wonaguri wenyine imana je kukurengera kandi imana je kuguhisha uti nzima imana je kugukura hindyarya imana je kukure byiyoberanya imana je gutandukanya n'ubwami bw'abarozi imana je gutandukanya n'imbaraga z'umubi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nguru byaro rwarakunaniye abana byahuza ibyo bya bwenge ndagutangaza itangazo ugume ku ijambo ryanyiri jambo imana izabahindura bari abana be bazahinduka kandi imana izabahindura abana badasanzwe kandi etala wirebo kireski amando ni muhumure imana ije kwigaragaza wowe wabonaga abana bawe nta bwenge abadayimoni barabahuye ubwenge imana ije kubaha ubwenge kubwa ijambo yavuganye nawe imana ije kubasubiza mu bwenge kubwa imbaraga z'amasengesho kandi amasengesho yenze mama uhumure ntabwo azagenda gusa hari imana ije kunyuranya ibihe n'imisi ku buzima bwawe haleluya haleluya wowe wabonaga wacitse intege wowe wabonaga wutakaje byiringiro hari imana isezeranye igasohoza hari imana ije kuvugurura amasezerano asezeranye nawe ngimana yibuka amasezerano asezeranye n'abisiraheli imyaka 400 bari bayamaranye muri Egiputa ariko ngo kutaka no kuniha ntabwo abisiraheli bigeze bareka kuniha ntibigeze bareka no gutaka baratatse batakira imana kubera ko igihe cyabo cyari kitaragera wo gutaka birarangira nawe gutaka rigiye byirangira mama ukavuga ngo ariko mana nuko abantu bashari giye bamamagara bambwire ngo nukuri ngo turumva pe ngo twabuze n'isengesho ye ntabwo wabuze isengesho mama ntabwo wabuze isengesho nuburi isengesho nkutangarize nuburi isengesho nkugira inama uhita usubiza amaso yawe inyuma urebe ibyimana yakoze ubare biriya byose ubare ziriya mpfu yakurengeje urebe aho yagukuye urebe Egiputa yagukuyemo urebe muryango bigirwa mana yakwaburuyemo herala wirebo nta kintu twabu twagira gute nta kintu twabona twabwiriye imana hari ibintu byinshi imana yagiye ikora ntabwo waburi isengesho imbere ya so ukuru w'iteka aje kugutabara kandi imana yo mu ijuru ije kukwesherezaho icyubahiro ngo abisiraheli uwiteka imana ya isirayeli ngo bagezeho baraniha ntabwo byari byoroshye byari urugamba rukomeye zari intambara zitoroshye uwiteka aramanuka ari mu gihugu cyo mu ijuru yumva ari hejuru yo hejuru y'amajuru yose hari mu bwami bwe bwo mu ijuru ngo yicaye aritegereza ngo yicaye ateze amatwi ngo yumva noneho gutakwa kwavuyeho ngo barimo baraniha ngwimana noneho elala wirebo kiresire ngwimpuhwe ziraza imana noneho ngwimbabazi zayo zirushyiruzaho cyane kubera abisirayeli ngwimana yo mu ijuru ngwihamagara ela wirebo kiresire amando ihamagara mose iramubwira ngo mose we ndagira ngo utangare itangazo uyu munsi karalisaguru kugende wicare ku irembo rya rastifi umbwirire ubu bwoko numvise gukuniha kw'abakobwa ye baba we numvise kuniha kw'ababyeyi numvise kuniha kw'abapapa numvise kuniha kw'abarwayi numvise kuniha kw'abarozwe numvise kuniha kw'abasohoye mu mazu numvise kuniha ugende ubambwirire ngo nukuri ela wirebo kiresi amando jezi baba rabikiresire imana ije kugukura mu buretwa rumazemo igihe kirekire ukoreshwa n'abarozi hari uburetwa buratandukanye hari uburetwa bw'ubukene hari uburetwa bw'ubugumba hari uburetwa bwo kubura umugabo hari uburetwa bw'uburwayi imana ije kugukura mu buretwa ruhagazemo uburetwa bugiye butandukanye hari ku buretwa bwose n'uburetwa imana ije kugukura muri ubwo buretwa ndi imbere y'imana iri hejuru ya byose n'ukurikirana aya magambo ukumva ibyo imana ivuganye nawe ukakira ubuhanuzi nk'uko uwiteka bivuze uwiteka arabona aragira gute urabona gukomera kw'imana iri hejuru ya byose imana ishobora byose n'umukozi w'umuhanga n'imana iri hejuru imbaraga z'uriya murozi n'imana iri hejuru imbaraga z'abura burwayi n'imana iri hejuru imbaraga z'amakanseri ariko kanseri zirakira diabete zirakira rwose nta jambo imana igivuga ngo rihere imana iri hejuru y'ibyo byose n'imana itabara n'imana ibeshaho nje kukubwira ngo niwakire ubuzima nje kukubwira ngo niwakire imibereho nje kukubwira ngo niwakire kugirirwa neza n'imana nje kukubwira ngo niwakire akazi nje kukubwira ngo niwakire urugo nje kukubwira ngo niwakire umwana herana wirebo kiresire nje kukubwira ngo niwakire ihumure kuko wabuze gihumurizwa ariko imana iri kumwe nawe kandi imana ije kuguhumuriza ngo uwiteka abwira mose ngo mose haguruka ujye n'ungurira abana muri Egiputa mose yabanza kudisa n'imana ariko imana ikoresha itegeko imana ibwira mose ngo mose haguruka n'injye uwiteka ubivuze jye n'ungurira abana muri Egiputa Egiputa ruhagazemo ziratandukanye ariko izina ni Egiputa ariko imana ije gukura muri ubwo buretwa rumazemo igihe kirekire imana yacu ni dutabare imana y'amahoro ibaha umugisha hakire neza ijambo ry'imana imana ibaha umugisha
Imana ibahe umugisha. Waha nimero yawe ya telefone abifuza kuvugisha, abifuza kugira icyo bakora muri iki gihe cy'imyiteguro y'ubukwe. Kandi ntago tubatumira rimwe gusa, tuzongera tunabatumire. Ya Imana ibahe umugisha. Icyo nakubwiraga nagutangarisaga nakubwira ngo ukomere. Imana ni Imana irinda ijambo ryayo, yamara kurindeka risoza mu gihe cyaryo kandi gikwiriye. Imana ishimwe cyane. Imana je kukura mu buretwa ruhagaze mu byo ari muri uburetwa bwose uko wari ubwarimo bwo ikintu cyose nibwo ukoresha uburetwa. Imana je kugukura mu boko mu izina rya Yesu. Kandi Imana je kugira gute, ije kurebere vokire sire, ije guhora inzigo y'abanzi bawe, ije kunyuranya mu kwitavuga Imana imbere y'amaso, je kubona neza y'Imana. Imana ibahe umugisha. Rero nimero yanjye ya telefone ni 0780 63 76 37 37. 0780 63 76 37. Amazina ni yayandi. Ndabatumiye mu izina rya Yesu. Muzataha ubukwe bw'umwana w'Imana, muzataha ubukwe bw'umukobwa w'Imana. Kandi ndabizi ko ababikora babikunze aribo bana b'Imana. Imana izabaha umugisha. Murakoze cyane.